Stade Amahoro aho ikipe y'igihugu y'u Rwanda yabakina imbere mu gihugu ikomeje imyiteguro yitegura ikipe y'igihugu ya Djibouti bazahura mu ijonjora ry'ibanze ryo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika cy'abakina imbere mu bihugu iyo ngiyo ni Chani akaba ari ryo zina izwiho cyane kuri uyu munsi rero twabasuye nka IG Sport ndetse n'itangazamakuru muri rusange tuganira n'umutoza w'ikipe y'igihugu Frank Thorsten Spittler atangaza yuko avuga ibintu byinshi aho gati mu bibazo bagiye wenda bamubaza ngeje yagejeje kubanyuriramo ikintu cya mbere yavuze ko ikipe imeze neza abasore rwose ngo ibyo ari kubatoza bari kubikora neza nkuko abishaka ikindi cya kabiri abantu benshi bari bafite ikibazo cyangwa se bari kwibaza ku kijyanye n'ubusatirizi yavuze ko ari abasore nabo abona bameze neza nubwo muri championnat abo yahamagaye batari babasha gutsinda ibitego byinshi ariko abafite icyizere cyane ko ngo burya gutsinda igitego biba bitoroshye kandi biva no kuri bagenzi bawe baguhaye imipira ikindi kibazo yasubije nicyo ni cya rutahizamu Mugisha Didier w'ikipe y'igihugu ikipe ya polisi yakundaga guhamagarwa no mu yandi masionari atandukanye nko mu yitegura igikombe cy'isi aho igikombe cya Afurika ariko kuri inshuro ntago yabonetse avuga yuko nawe imbogamizi ntoya yabayeho nuko muri iyi minsi aho yamwifuzaga kuri rutahizamu nyine ariya kuri nimero 9 ubu ngubu atari hari gukina muri polisi kubera ko umutoza amashami wo muri polisi ari kumunyuza kuri wingi cyangwa se mu mpande aho ngaho amahirwe yo guhamagarwa akaba aranze ikindi nacyo yavuze ko ibyo ari byavuzwe kuri uwo mukinnyi Mugisha Didier bijyanye ngo n'ikinyabupfura cyangwa se discipline atari byo ahubwo ari uko nguko ku ikipe ya polisi atagikinanga nimero 9 kandi ariho aba amwifuza undi yakumujeho ni Muhajiri nago nacyo cyari kubura umwe mu bakinnyi abanyarwanda bemeranya ko yatagakwiye kubura muri ikipe ariko kuri inshuro akaba atabonetse yavuze ko buri muntu wese agira igihe cye buriya nawe igihe cye kizagira akaba yinize kubigarukaho byinshi cyane ikindi yasorejeho ni ukuvuga yuko abari kwibeshya yuko Djibouti ngari ikipe yoroshye atari byo ndahubwo abanyarwanda ibintu bishyizemo atari kumva muri kugenda muvuga ibitego bitanu ngo bingahe atari ko muri kwibeshya ni ikipe ikomeye bagomba kwitondera ariko n'ubundi bafite intego yo gutsinda nkuko bamaze iminsi babigaragaza kandi ari nacyo ngo babifuza iteka ryose ibyo ni nabyo bishimangirwa na Muhire Kevin si bagomba kubera hano mu Rwanda ni muri fatiki ya cane navuga ko abanyarwanda banyotewe baheruka 2022 mumeze mute icyizere kirahari ya tumeze neza tumeze neza aba muri camp ya mu myitozo tumeze neza nabako icyizere gihari nta kibazo hanyuma uyu rebye ni squad itandukanye na senior team abakinnyi bashya barimo barumva filosofi y'umutoza yanavuga ko abari benshi ntabwo ari bashya kuko basanzwe bahamagarwa nubwo akenshi tutajya naho iyo twasobye dufite match ariko benshi barahari kandi filosofi y'umutoza barayizi kandi barayumva navuga ko abahari bagirira icyizere bazatanga umusaruro hanyuma abenshi barimo barafata Djibouti nk'ikipe cyangwa se nk'ikipe y'igihugu yoroshye iciriritse u Rwanda rushobora kuzanyuraho rutambuka n'abakinnyi niko mubibona ya na kipe ni imwe y'igihugu iba yoroshye kuko amakipe yose y'ibihugu abakomeye bitirwa n'abateguye neza kuko natanga nk'urugero Sierra Leone yatsinze Ivory Coast kandi Sierra Leone yari ikipe yari igihugu gikomeye tuba kubwanjye ko match zose zikomeye ahubwo bateguye neza n'utsinde so bajye baza ari benshi badushyigikire ariko tushyira ko tushake ibyo byishimo kandi turabizeza ko tuzabibaha bumve ko abaha amahirwe ariko nyine uyu mutoza ntabwo ajya yiburiramo akaba yagometsemo akana kaba gati mbona mu Rwanda ari njye nyine utekereza kuri development ubwo nyine guhamagara uyu munyezamu Fisi ndetse na Ndayishimiye Didier nawe wari mu ikipe y'abatengeje imyaka 20 akaba ari umusore w'ikipe ya AS Kigali hagati aho ngaho kandi uyu musore Fisi akaba yagaragaje nimba mutima ze yo guhamagarwa akina mu kiciro cya kabiri avuga yuko naho hari itara kandi zigomba guhabwa umwanya ndetse no gutekerezwa muri rusange ni ibyo ngibyo ariko wanabikurikira kuko video ni irarangira wanabikurikira ibyo mutoza Frank Thorsten Spittler yatangaje Muhire Kevin Shimwe Christian ndetse na Fisi hanyuma ngibisanzwe ingi ni IG Sport gumana natwe ibindi byose inkuru wifuza ama documentaire n'ibindi byose ubisanga kuri YouTube channel ya IG Sport mukomeze kugira ibihe byiza cyane.